babonye bimeze bite ngo ngiye byabaye kushumi yanje kumba baririmba urwo yabonye bimeze bite katwirebere filime nagutinda nuko dutangiye filime yacu wewe narakubwiye ati byo gusobanura babindekere kuko ndasobanukiwe ndanasobanutse sibyo abanze ubundi ntibangiriranye harakara nabonye kamfata karangiriranye sha umuntu w'umubyeyi nkanjye wo kungiriranye ute nge mba ndaho gusa none ubwo ngiye bambara ubundi mu bantu baba bakora kano kazi nge mba ndaho gusa ndahandi hantu none ugifata abandi bakora kano kazi ubagereranye nge ntabwo ubundi mba marito se muri kunyumva kandi ibintu nsobanura bikunze gucanga benshi bisaba umuntu abasobanukiye kugira ngo anyumve Michael J. White Luke Goss Chimomo ko mwazanye dutangire hano dore ngo uwo mwana mukurikire yinjiye mu modoka mwana uyavamo katurore nuko dutangire filime yacu hari bari birukanganye Cody hey Cody mufate mwana Cody come on Cody bikore uyari kuvuga ngo Cody bikore ufate kodi uri inyuma rw'abantu kodi nshabirukanganye nimba ari mwene ngango nimba ari mbobo eco uva uri sasa kurikira abashinzwe umutekano niba gukurikira bakajya ngo freeze nuva uri uyavayo ugenzi wari imbere bakurikiye ibandi tumeze bite ibandi naryo rirabasubiza nuko dutangiye dutangiranye sasa barakurikira uyari inyuma katori sasu ari sasu ryavuze umugore arasakuza uyafayo uyasigaye inyuma bamusize bamwanikiye kumbe hano hari umugore wapfuye niba atari umukobwa ubwo mba mbonye imisatsi simba menye nimba ari umwana nimba ari umugore kuvuga ngo polisi wari uri imbere yarashwe meze gute nshuti iyo warakurikiye yitwa kodi wewe uretse uretse nanjye utandase wa mugenga we tuza kandebe kandebe yarashwe buretse nyine yimbwira ndashe mwana yishe n'umukobwa mba You gotta take care of Lizzie. I got it. Don't worry about it, okay? Mujinga tugomba kumubona turamubona. How'd you get the fuck into this? What happened? Tell me. Genze bite. Toro. Ni Toro. Toro. I took something from her. Hari ikintu nakuye kuri Toro mfite. Ni umusore polisi bandi bavayo. Bagira ngo uvamagamo. What are you saying? Shaka kuvuga iki? We're friends. Genze tuni inshuti. We did some stupid shit together. Genze twakoranye ibintu by'ubugoryi byinshi. Yeah. Tell John. Tell John. I left something for him. Can John go to Musigiye? Tell me. Come on, Cody. Ni iki kimbwira? John will know. John araza kukimenya. John always knows. John buri munsi abasanu nahisha ikintu umubwire ko ari ikintu Musigiye aramenye hagikura. Ese uyu mugabo ni nde? Ndagufita. Tell him I'm sorry. Ubwire John ngo musabye imbabazi. Uyu mupolisi yitwaga Cody upfuye. Aravuza tubwire uwitwa John ko ari cyo namusigiye. Ngo ndetse ngo John ngo iteke yo namusigiye ikintu abazari bugisange ntabwo ari ngo bwabwire uyu mugabo wundi bari kumwe. Bimeze bite. Yasigarira. Mugenzi bari kumwe mu kazi arapfuye. Ararashwe. Fuck. Mugenzi warapfuye. Fire ku rugamba. Fuck. Ehe, ifanke. Ngiye numvisha avuga ngo ifanke ifanke simuzi iyo njyana y'amafanke hano hari urashwe abapolisi bahageze inyuma nuko dutangiye filime yacu back is the hard way ni uburyo bukomeye cyangwa se inzira igoye nanone wumva nsobanura ibigoye kuri njye biba byoroshye cyane ntabwo binsaba kwivuna tugarutse ahitwa Queens ni muri New York ni muri Amerika ejo bundi cyagiye filime mbaza ngo ese ngo ko filime zidasohoka niho nari indi bahita Queens ni muri New York tugaruka kabari bita House of Pine Jazz bongeye barahafungura ni grand reopening bongeye barahafungura ni akabari turi mu ibara kabari turimo wa mugabo dutangiye barasifotoye imanitsemo kumbe hano uri kwikinana bamwita Michael J. White nirwanyisha uyu mugabo turamuzi no ari gukina hey baruman wo mukina ari hehe name's Ivo from the Ukraine
uwo turi gukina na hano umukino yitwa Evo ari muri ari muri Ukraine. Sasa hano hari ukuntu ino mikino ya chess umuntu ashobora kuba yayifata akagenda we agakina n'undi akamenya uko byagenze akamuzana n'undi agakomereza uko byari bimeze. Sasa uyu mugabo ari kwikinana ariko bahanganye nubwo atari hano yitwa Evo ari muri Ukraine ku buryo umugabo ashobora kumushyira n'agakomereza cyangwa se nakaba yanabibona kuba ari gukina. Six moves. Maze kumutsinda move esheshatu. Make that four. Oya reka tuzigirenye na kutuzigirenye. Nimenye ari kubeshya arakina. Usanga umugabo ari gukina yashishikaye kumba ari gukina na mugenzi udahari. Mugenzi uyaza agakomerezaho. Close mouth don't get fed, right? Wa mugenga umuntu ufunzwe cyangwa se umuntu ufunze ntabwo ujye ugaburirwa. Nge filme yanjye iri gutangira iminota byibura nk'12:20. Mfata udupoze twinshi kugira ngo musobanukirwe. Sasa uyu mugabo yakomeje kureba urwana rw'uruseriveri ruri muri aka kabari rwakomeje kumwitegereza rucecetse ariko rubwira ati warwana we umuntu ufunze cyangwa se umuntu ucecetse ntabwo bawugaburira. Mbega ni ukumubwira ati vuga icyo ushaka kuvuga. What's on your mind, Nef? Nef, mwishwa wanjye ni iki kikuri mu mutwe mbwira. Back door like I asked you to have. Rwana urwishwa rwe. Cyo nashakaga. We're hearing all these stories about you. Nagiye nkumva inkuru nyinshi. What you playing chess with someone? And it doesn't seem to match up with the depth. None nkubonye uri gukina chess none urabona ntameze nk'aba bantu bakagombye kuba bakina. Golf and chess playing negro you see before. Cyangwa wenda sasa urwana rumubwiye ati wa mugabo nagiye nkumva okenshi. Uri umugabo kandi ufite icyo bapfana uyu ni umwishiko we. Ati nagiye nkumva okenshi. Ati ariko nkubonye uri gukina chess turabona bidakwiye ko nakina chess na ntari na yamani gakina golf. I mean. Cyo cyo kuvuga? Afghanistan? Special ops barambwiye ngo muri Afghanistan wari umusirikare uri special ops hajya kuri za operations zihambaye cyane. Crazy black rambo for look bajyaga bavuga ngo uri crazy black rambo mbaravuga mbega ngo uri rambo umwirabura w'umusazi rambo b'ikigali n'umwe ubundi muramwumva ati bajyaga bambwira ngo uri rambo umwirabura w'umusazi ngo urenze undi rambo b'ikigali muri kumwumva. All the street fighter stories. Bajye bambwira inkuru zo kumuhanda ukuntu wajya gurwana kera. Sasa ururwana uyu mugabo arubereye onkere ni tonto warwo. Ariko ururwana menye rwa rumaze gero tubona uyu mugabo rumubonye ari gukina atuje yambaye neza ruri kuvuga ati wa mugabo kubambwira ngo uzuri umusirikare muri Afghanistan ukubita imihanda yose ukubita barara ngo bakwitaga na Rambo bite ko mbona bitagusa. Look. Reba. People tend to exaggerate things because they have a need to believe in myths. Ati abantu ubundi bakunze kugira akamere yabo cyangwa se abantu bakunze kwigira kwirema mu muco wo gukabya ibintu bitewe nuko bashaka kwizera ibintu bitabaho. Byaba dusanga umuntu yizera ibintu bitabaho ngo hari ngo inkoko ziguruka ngo inkoko inkuba nyine abantu bakizera ibintu bitabaho. Ati abantu bakunze gukabya buriya barankabiriza ngo ndirambo. I am no Superman. I'm not much of a fighter. Ntabwo ndi ndirwanya ibintu byo kurwana simbikunda. Now he's the real badass. Ahubwo uyu nguyu tonto wawe kandi niwe windwanye wibuka umugabo dutangiranye barasa. Umugabo dutangiranye barasa witwa Cody. Niwe aravuga ati ahubwo uyu Cody niwe windwanye hatari ni urenze. For good next week. And since iki umwe gitanaga rukana tuzasubira no gusabona karenze. As to hear all of Uncle Cody's tall tales first hand. Uncle Cody ni uzakubwira ibyo byose razabigusobanura. Cody uyu mugabo ari kuvuga na gasi ko Cody bamwishe. Cody nazana ni uzabigusobanurira. Now you need to dump the trash like I asked you to so I can get you back home because I do not want to hear my sister's mouth. Ati rero genda umenye iyo myanda uhita ukinga umuryango utahe sinshaka kumva mushiki wanjye nsakuriza ngo umwana we namutindije mu kabari ari gukora. Uyu mugabo niwe nyiri kabari ururwana n'urwana rwa mushiki we nirwo rwari kumuhata ibibazo. Sasa ari kurubwira urangiza akazi vuba utahe mushiki we ataza kumusakuriza. Umwana ajya kumena ibintu kirahora abandi binjiye bagonga wa mwana uyabona bamugongeye umwishywa. Ni ikibazo umwana wa mushiki wawe abarara barinjira bamwigongesha birababaza uzi kukubita. A beloved Carmine's is now a fucking moody hipster joint. Akabari kacu ka Comrade abarara bamaze kugahindura mwana dore ukuntu bakagize. Sasa uyu mugabo wibuke twabonye kano kabari badutangira filime ni opening bongeye baragafungura nyine bigifuze ko uyu mwirabura yakaguze nake yongeye aragafungura kari karafunze. Sasa aka kabari kaose abano barara bakazi bano binjiye umva amagambo. Hell no, not on my fucking watch. Who wants this joint? Ninde nyiri kano kabari. Oya ramwiyereka ntago ari ngombwa uvuga umuhanga wo kuvuga naga bumbura umuntu. I'm a businessman. Tumenye business. After 20k about what you paid. Ati aka kabara amafaranga yose wakaguze ndongeraho 20k cyangwa se 2020 nkungure gukubita inyungu kano kabaru kave mu mvamagambo. Got set up in Bushwick or somewhere the fuck else.
ati ndakongura $20,000 by'idolari ku mafaranga waguze kano kabari, usohoke muri aka kabari wajya gushinga kabari mu bihuru, wajya gushinga ahandi ari hose. Nakeneye no kumenya abagabo binjiye bafite agasuzuguro, ibaze gusanga umuntu we waguze kabari ari kubwira ati ndakongura $20,000 uhita usohoka muri kano kabari ugende, wajya gushinga kabari mu bihuru, wajya hehe? Uyu mugabo urumva bayiyizeye umuntu winjiye kubwira gutyo. Well, capiche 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 ubundi ni slang ikoreshwa muri Amerika, niyo kuvuga ngo uri kunyumva mwana, capiche cyangwa se ni nka understood, uranyumva nyine. Ubwo murabizi ngerekana ngo nzi icyongereza gusa nzi na slang zaho z'imihanda zaho, n'ise ko nize neza shaho nanabaye. No capiche, no capiche, ntago nkumvishije. Ubwo harabo uzasanga bagusobanuye filime ntibamenye ibyo bintu cyo bisobanuye. Uyu nawe arabwira ati rero ibyo muri kuvuga no capiche, ntago nabumvishije pe. Cyo ni icyongereza cy'imihanda yaho, ntago ari buri muntu ubukizi. You gentlemen have a good night, we're closed. Ahubwo mugire ijoro ryiza, twafunze akabari. You know who this is? Ariko izo ariwe buretse buretse uyu mundekere uwo bari kumenyera. Twumvisha umwishyu wamubwira kubambwiye ngo urirambo umwirabura ngo ukubita, uwo bari kumenyera aratuje yiguriye akabari ke, ari kwirukana abagabo ati mwansokiye mu kabari ko twafunze ina uya bivamo. What's your name, wise guy? Witwa nde munyabwenge? Pain. Pain. Para musaka. Para musaka. How fucking appropriate. Umva kumenyera. Bega, bano bajingi bamba musetse uyu ngiye kaita vuga neza ngo mbega ukuntu izina riri ry'umuntu cyangwa se ngo mbega ukuntu bihura. Mbega ni wakunda umuntu ashobora kuzabwira ati nge nitwa Karoro kaita useka bya tatisha izina ni ry'umuntu ko kuri Karoro. Nyine mbega umuciye amazi izina rye ati mbega ukuntu bijyanye. Mbega izina ni ry'umuntu biramusetse. Listen Pain. Umva Pain. I don't think you fully understand. Sinzi ni muri kunyumva. Is what you call sentimental value to my community. Atwenda nje byo ndiye kukubwira ni byerekeranye n'aya maranga mutima ya community mbanuyemo cyangwa se babantu banje mbanuyemo. Nibyo ndi kukubwira ibyo maranga mutima yanjye. Great man have drank, bled and died here. Iki ikintu cyo gutuma kano kabari nshaka kugagura ngakene abarara rero buriya. Uyu mugabo nje ni G. Ni G yatari. Ati mpamvu kano kabari ngakene nshaka kugagura ni bya bintu by'amaranga mutima biba bikurimo nyine by'amasantima, kuko kano kabari amaniga yanjye n'abantu banjye bagasindiyemo. Bakameneramo amaraso, bakarwaniramo, basinze. Abo kabari urumva gafite mu rwibutso rw'inshi nyine wabakeneye kugura kabari azaba ati shanda kibuka kano kabari yaniga yacu bayikubitira micupa ya G yanjye. Urumva impamvu ashaka kugura kano kabari? Nkuko mbikubwiye wumve ko nta jambo narimwe mba nungiyeho nyine tu. Mba ndi kugufasha gusobanukirwa. Ntabwo ndi babana. You take the deal. Niyo mpamvu ugomba kumvikana nanjye. Table. Beat your ass with it. Uyarareba? Uretse, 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 uretse! Checkmate. Checkmate. That's it. That's it. No, ne. You know. What is it? Arafungo mochino. Arasuzugura. Vamangam. Feel yonder. Ni kumumva none. Ibyarakiranye none ahubwo nibyo by'amaranga mutima impamvu giye kugura aka kabari kubera ibintu by'amaranga mutima aho ngaho ntangiye kukumva. You see, urabona the pain of a son whose father was nearly murdered in a bar he wasn't even allowed inside of. Ati ibaze umuntu witwa Pain yarafite papa we, papa we habuze gato ngo apfire mu kabari nkaka, akabari uwo Pain atari yemerewe kwinjiramo. Nuko ngo uyu musore nawe impamvu yaguze kano kabari, papa we ngo hari igihe higeze kubura gato ngo bamwicire muri aka kabari, kandi umwana we atemerewe kwinjira muri aka kabari bitewe ubwo n'imyaka. And for that man's son to grow up and one day own that very bar. None ibaze nanjye umwana wo mugabo habuze gato ngo bicire muri aka kabari narakuze akabari ubukabaye akanjye. Urumva ko kabari wakagurisha uti bivuze ngo uyu musore nawe yaguze kano kabari bitewe n'amaranga mutima bivuga ati akabari bari bagiye kwiciramo papasha. Ntibagirwe nka gotwe yakaguze kubera iyo mpamvu. Bivuze ngo ntagashaka kugurisha. Niyo yonyine iyo mpamvu itumye yumva uyu musore uko no uyu musore kumwira ati akabari amaniga yanjye yasindiyemo amaji yanjye yakubitwiye yakubitiwemo bimeze bite. You see, urabona first cyambere you should have taken no for an answer. Wagombaga kuri wa muntu uhakanirwa akahita abyemera. Uri kumva cyambere uyu mugabo nawe afite ubwibone abinjije nkuko binjiranye ubwibone. Uri kubasubiza nawe afite ubwibone ati cyambere nababwira cyase nabagira inama ntibabwira ngo hoya mwagombaga kubyemera nk'igisubizo mugacaho. Second, cyakabere you already fucked up by shoving my nephew when you first came in here. I was gonna let that slide because he needs to toughen up a little bit. Umva mugabo icyakabiri muri ana baba bariye kindi nanone uri amwishiko wanjye mbega n'umwana wa mushiki wanjye mwinjira mwamusunitse ako ngako ndakababarira
aratuma gasalayiringa nyine arakareka gacaho bitewe nuko nawe akeneye kuba yakomera nyine akaba umuntu w'iji wumvishe amagambo ati mwishiko wanjye mwamusunditse ndabihorera kugibera ko nyine nawe akeneye kuba umuntu muzima nyine akabiniga nyine nibaje bamusunika ngapfushe akabiji ntapfushe. And third, I heard that Mooli comment. Not cool. Uburyo mwaje munagarisa. And your little jailhouse shuffle and them fucked up clothes you're wearing, you've been locked up for a while. Na none nguri kishuko nwambaye n'uburyo umeze mu bisa nkaho maze iminsi waruri muri gereza, sibyo? Waruri muri gereza. Well, let me hip you to a few changes. Kumbe uko nibyo. Since you've been gone. Nubundi kuko mugiye kugenda rero, reka ngira kandi kantu mbabwira, umugabo ndetse. Now come on by themselves when you put your hands underneath. Urabona tuno tuntu two kumatama tuno ukozamo akaboko tuyagira iyo ukojemo akaboko dushobora kuza ubishaka tuno two kwita amatwi twobo tw'udufosete. We've had a black and an orange president. Uba twigeze kugira hano muri Amerika president w'umwirabura mu president wa orange. Orange nimba ubwo umuntu sa orange nimba basa gute president ain't karma is no more. Uyarasika. Yeah. You clearly have no fucking idea of who you talking. Sasumva umukozi umuyobozi ari hano boss bakira kigoryi. Kira kigoryi bakita cyaka boss cyo bugatsa tugiye turunire. Ati ka boss yahise abwira umugabo ati menya umuntu uri kubwira utazi uwo ari we. Sasi umwirabura menya umuntu uko ari kubwira utazi uwo ari uyu mugabo uryo injerize. And clearly you do not understand the degree of a fuck that I don't give. Ahubwo we kigaragara naguze dogere cyangwa se uburemere bw'uburyo ibyo uri kuwo muntu ndi kubwira uburyo ntitaye kumenya uwo ari we. Sasa kabosa arambwiye ati uwo muntu uri kubwira naguze uwo ari we. Umwirabura nawe atahubwo nawe ntabwo uri kumva igipimo cy'uburyo umuntu ndi kubwira ntitaye kuba namenya uwo ari we. Katurare. Nuko bimeze. So. Kindi. I'll tell you what I'm gonna do. Reka ubwire icyo ngiye gukora. Break your jaw for it. Ngiye kukuvunira, ngiye kumena hano intama nyine jaw. Agiye kumena urwasaya. Aha jaw. Ngiye kumena urwagashya. Uyu mwirabure yiyemera mu nshere. Wa mugabo undi imbere. Ngiye kubanza nkumene urwagashya. And then toss your ass out the window because I've been thinking about changing that window out here. No, no, ndangiza gukubita umujari ngucisha muri iri kirakirahure cy'idirishya usohoke hanze kuko n'ubundi kirakirahure narindi gupanga kugihindura nabona gakimeze nabi. Kabosa arahaguruka. I'm gonna sleep Paulie String being over here last so he can tell you what happened to you. No, no, we're Kabosa kuko uri umupagasi wa bosi wawe wende bugukubita ikofe yanyuma igusinziriza umaze kubona ibyo nakoreye bosi wawe kugira ngo uzabimwibutse bukeye bwawe uko ntago ari buze kubabizi. That's after the cops throw you back in prison. Abapolisi ubwo bari buze kuza bahite bakujyana bagusubize muri gereza. Parole violation on account of that. Bite na parole violation. Mbega uyu mugabo ni kwa kundi polisi iba yakurekuye muri gereza bakubwira atari kora none ni iby'agateganyo ugende witware neza ugize irindi kosa ukora noneho twagufunga bikabije. Ati bitewe n'uko warinze ku mategeko. No, you're right here. Dore n'imbundo ufite wagendanye. But hey. We. You're smart for coming strapped. Ariko nanone wari umunyabwenge kuba waje witwaje imbunda. Uyu mugabo afite amagambo shaw. Ati wa mugabo we wari ufite ubwenge kuba waje witwaje imbunda. Nta kantu k'ubwenge wari wakoze. Umusiri. To make one mistake. Ariko wakoze ikosa rimwe. Yeah. Yeah. What's that? Iriya kosa nakoze. Wari Fabrice Mahoko. You let me get too close. Watumye ngusatira. Uramwumva mwira buri hano ati wari ufite ubwenge kuba wazanye imbunda ariko wakoze ikosa ryo gutuma ngusatira. Buri muntu ufite imbunda iyo umwegereye imbunda wayimukubitana kuko ntiyabasha kuyikora iyo ngakuraza ariko ukiri kure yakurangiza. Umwirabura ati wakoze neza kuzana imbunda ariko kuba watumye ngusatira. Wakoze ikosa umeze nk'umwiyahuzi kujya kuraho imbunda umusore aramukoma kunyuma aramukoma. Barman kora imbunda inchi buretse. Kik kabiranye abagabo nuko dutangiye kuraho imbunda. Fata madam ruza fi nta mikino buretse. Fata boss arasinga funira hasi kuraho icupa kabosi. Uyabona imbunda nta uriya mugabo arifashije ahubwo reka nice ngo agasicya kandebe filime yafashwemo na Rocky. Buretse kabosi wo mu gatsata barakubita unishyuza nabi wa muginga nyana yemwe amvunye itama rwasaya harya ni rwasaya wa mugeri yamubwiye mucisha muri cyakira uri
arashaka no kugihindura. Uyu mugabo ibyo avuze arabikora. Umwishiko warareba umwana mushiki bega ingwagasiwe. Ukabara kubita. Fayo Michael J. White ni umaze nyakuri agarutse twa pain. Agaruka kuri kina cyabwenga aragikubita nyuma kugira kizabwire boss ibyabaye buryo bamunyushye mwidirishye. Ramubona ariko. She says you weren't much of a fighter. None se ko ambwiye ngo ntagurindwanye. Umbe rwarwana. Rwarwana yari yarubwiye ati ngiye ibintu byo kurwana ngari ibintu byanje, ngiye nago ndindwanye rwose, ibintu byo kurwana ntuzanabimbaze, nago mbizi ndagira ngo umva amagambo. Umva amagambo. Hakuriro rwarwana n'urwishiko rwe. The violent exchange of physical blows. Ndagira ngo umva amagambo. Atubundi kurwana ni kwa kundi nyina abantu babiri babahanganye bagafatanamo umwe atera undi nunda muteye. Bega amagambo yose ati fighting is the violent exchange of physical blows. Ati kurwana kwa kundi abantu babiri nyine babahanganye umwe atera nundi atera. Nibyo bita ngo ni ukurwana. It's technically not a fight if I'm the only one giving the blows. Ubu ngubu rero ntabwo twabyita ngo ndarwanye kuko ni njye njyenyine wari uri koherezamo ntabwo boherezaga. Mu yandi magambo uyu mugabo icyo ashaka kubwira umwana ati njyewe ntabwo ndwanye. Ntabwo njya ndwana kuko ngenda kubita ntabwo njya ndwana. Mbega gukubita no kurwana biratandukanye. Mbega nkuko umubyeyi yahana umwana bitandukanye nuko umubyeyi yahangana n'undi mubyeyi barwana. Umugabo ati wa mwana rwose ntabwo ngiye njya ndwana. Kurwana ni igihe abantu babiri umwe batera undi nunda mutera. Ngiye hano rero ubwo ari njye wari uri gukubita gusa ntabwo twabyita kurwana narindi guhana. Get a broom. Fata umweyo. Cops will be here soon. Zana umweyo abapolisi bagiye kugera hano vuba. Uyu mugabo ariyemera shaho. I'm gonna tell my mom what happened. Nunyigishije kurwana sinazabwira mama wanjye ibyabereye hano. Uncle Cody is gonna get you right. Uncle Cody agiye kuzana gufata. Pain. Uyu yazanye umweyo akubure koko. Uyu ari telefone yakiri itari nziza. When? Ryari. I'll be there soon as I can. Ndaje magere vuba byihutirwa. Hari telefone yakiriye. Telefone itamushimishije yamuciye intege. Uncle Cody's not gonna be home. Uncle Cody ntabwo ari buze kugira hano. Cody bamurashe twe twirebera. Dore Cody ifoto yimanitse muri aka kabari n'umuvandimwe we. Bamurashe dutangira filime. Uyu inkuru mbimenyera mugezeho ngo Uncle Cody ntabwo ibyo bigenze neza. Bidatinze hari indege yafashwe ihaguruka ahantu hamwerekeza ahandi. Nuko dutangiye filime yacu. Noneho ntabwo tugaruke Bucharest ni muri Romania. Ni mu Burayi bw'Uburasirazuba. Romania iri mu Burayi bw'Uburasirazuba ejo bundi burya. Oya ejo bundi bundi. Niho narindi wa mugabo yasaza muri Romania. Katorori. Mugabo yasaza Romania. Katorori. Nirwanye abatuje. Mugabo ariyemera shaho. We nago ngajya rwana. Bwo kurwana ni igihe abantu baba bari kugurana ibipfunsi cyangwa imigeri. We arakubita gusa kandi ubwirwa ukubita gusa ntago byita byitwa kurwana. Kumba ari kugenda ari umugabo uri kumureba. Uyu mugabo uri kumureba twamubonye atangirana n'uwo bise Uncle Cody kudubwo yaraswaga bari kumwe. Uyu mugabo yaje akunino uko dutangiye filime yacu. Uyu ari kumureba aje Romania. Yeah. Mr. Briggs is waiting for you upstairs. Yakwa Briggs aragutegereje hejuru. Yinjiye bamwakira baramuzino. Yakwa Briggs aragutegereje hejuru. Briggs ninde? Make sure everything's locked up downstairs. Nizere ko ibintu byose byo hasi bifungiranye. Arnold? Never expected you in Europe again, John. Yeah. John amakuru. John ni uyu nguyu. Come on, I'll show you in. Karibu shangwe na mwereke mindani. Umwakini Briggs mwibuke muri Expendables. Jina Mindan. Updated a few things since you were here last. Ntabwo ari ibintu byinshi twahinduye hano ubwo waheruka. Bahinduye bike. Mbega ntabwo aheruka kera. Komeza mbibi. Who's up, Barry Cody? You need anything. We're here. Uzavano ryari nzavano maze gushyingura Cody. Arrangements for Thursday. Ati ndashaka ko dushyingura Cody ku wa kane. Now would you after all these years? Maze gukingana. Not bringing him home? He would have wanted to be laid to rest here. None se ntabwo ujya gushyingura umuvandimwe wawe nanone wanyu mu rugo muri Amerika wiya.
ashingurwa ina. Things change, John. You mean you're telling John? Yeah. The John Payne. You run the whole unit, huh? Well, unit just know you. Unit. Nagari unit gusa. Run all the old units, John. I'm gonna unit just such an injustice you boy. Climate's changed since you retired. You mean you're telling us to go from Mukazi? No. Hell, even the Brits trying to disavow us. Ah, tu wanya Amerika wanya Israel ndetse n'abongereza bagerageje kuba batwikuraho ariko byaje kurangira twongeye dushinga unit yacu turayobora neza. I don't want to relive the past either. Let's just take care. Sicha ugaruha hise. You good? Mizeneza. 100. Ishana kwisha. Good. So. No ne. Can you tell me what happened? Wamkiri cyabaye ku bufandimwe wanje. Start. Ndahera he. Yatangiye kumuganirira. Ukuntu umufandimwe Kodi yapfuye. Yandi twatangira filime ngo Anko Kade yarakurikije igisambo nuko byagenze. Uyu batangiye kumuganira ukuntu igiye umufandimwe yapfuye nimba ari igisambo nimba ari umugizi wa nabi nago tuzi cyari cyari ku muntu bari kwirukangana kanini turavuga ngo buri yasiyibye. Anko Kade yaje ari kureba wa mugore bari bamaze kurasa bahita bamuca muri humye baramurasa nuko yarashwe. His partner almost cracked and he's seen some shit. Cody, umwunganizi wa Kade bari kumwe yabashe kubibona byose. Hey buddy, hang in there. No. Yeah, Mason Bellows. Yeah, yitwa Mason Bellows. Africa, a good soldier. N'umusirikare mwiza Mason. Cannon, but damn good sniper. Yeah, ni na sniper mwiza umwunganizi twamubonye ari na hano yitwa Mason. Stop it, John. Birekero John. Mason and Cody, part of a task force created to infiltrate a new drug syndicate that's getting roots here in Eastern Europe. Ndagira ngo bamagambo ati Mason ndetse n'ubuvandimwe wawe Cody bari bamaze gukurikirana bari bari kukira cyo gukurikirana abagizi bane bacuruzaga ibiyobyabwenge bihambaye cyane bari barashinze urugaga rw'abacuruzi ibiyobyabwenge hano mu burasirazuba bw'Uburayi. But I don't think they're even set up yet. That's why I signed ADS guys to it so I can supervise them. Nemamo twa twashizeho Kade. And no Mason kugira ngo tubashe kuba twabikurikirana. You run a bar. Woye moya kabari bigume gutyo nago uri bwivange muri kano kazi kacu. Harabandi basore nashize kuri kintu kirego bagomba kubikurikirana. Turi Kade aho bamushize. Muri moruge yaje kure umuvandimwe we. Umuvandimwe yapfuye. Anko Kade niko bamwitaga. Gabo yarababaye kuyishwe n'abanyabiyobyabwenge ngo bakorere inaha bashinze urugaga. Rucuruzi yo byabwenge mu rasirazuba bw'Uburayi katuruni kwereka bwarisha cyari muri Romania Bucharest zakwe no muri iryo joro naho yarahabaye baramuzi no yo masayi joro ni John Payne nuko dutangiye filime yacu narakubwiye mbazanira filime zisi mufunira ibiti mu matwi komeza mbibereka mufunira ibiti mu matwi oya nako mwaje kugera urata murabyemera ko filime zanjye ziba zihumura bumva na odeli yayo yaje akunino naho umuvandimwe we yabaga muri Romania niho yaje akareba ifoto bakiri kumwe ari babiri kera mwe yari umuhanzi afite tara yo kuzaririmba ariko kubera giti nyinshi yatswe aza kubirika do arabyibuka bakiri bato bari bafite tara yo kuzaba basani biruka baririmba imihanda babatse giti nyinshi babona batabivamo barabireka. Yose ari kubyibuka we n'umuvandimwe bakiri bato. Mugabo yakinnye filime akina n'indirimbo kikwereka karenze yakinnye no mu ndirimbo ya Buster Rhymes na Mariah Carey ya zamani shaw ntabana bayizi biyiminze reka turori garakiye bikere yavuze ati umuvandimwe wanjye ngomba gushyingurwa inaha ndetse kuwa kane baje kumushyingura inaha nta mbaraga afite zo kubungana imirambo ayijyana ngo bajye gushyingura muri Amerika gashyingure n'ubundi se shaho ko yapfuye nagera muri Amerika atari buzuke cyataribwa Imana izababarira ibyaha bye ngajye mu ijuru mbashyingura aho babonye asike urukwereka maje gushyingura arimo witwa Mason. Mason bamutubwiyeho yari umwunganizi uriye wapfuye
Yetse rero batubwiye ngo numuhanga cyane yose no musirikare ni na sniper mwiza cyane. Naho bashe gushingurira. Mwunganizi yaje kumushingura Mason. Nakundi musaza nakundi. Ndi mugore waje. Uje gushingura buriya aho uyu muntu yapfuye ishumizo zose ziraza za ninja hari n'igihe nazo ziba zicaye ziri kurira za ninja ininja ziri mu moko Kigali asigaye hari ninja hari ni ninja ziburira mu minyotsi hari izitera feye z'inyenyeri nyine ninja zirahari na jamari mikoroje ni ninja hasa none ari ninja yaje kukiriyo babona nyine buriya ininja ininja irongera iburira mu myotsi sasa yerebye ninja iciyeho siriya ninja dore n'indi ninja menye wapfuye kanopi waka ininja uyakurikira ninja abonye irenga na Briggs arahari ni wa muyobozi wari uyoboye umuvandimwe w'uyu nguyu wapfuye ariwe Uncle Cady uyera umuyobozi wabo yapfuye twese tuzapfa wana nabirinze ahubwo ikibazo ni upfanye iki imirimo myiza cyangwa imirimo mibi twe dupfana imirimo myiza my condolences condolences mwana bibesco because speedy firework by tafig Cody was a great guy Cody yari umusore mwiza twakoranaga ni Cody task force twakoranaga muri task force darling would you please wait for Sheri wa bugiye kunegereza modoka amaji tugasigara tuganira yirukana shiri wenyine nk'abantu b'abapapa basigare baganira look reba I know your background everyone here knows your background either they abantu bose hano barakuzi bazi ahise hawe there is more to Cody's death than what it looks like and it has to do with the murder of his confidential informant ati harandi makuru menshi y'ishinyo y'urupfu rw'umuvandimwe wawe bitewe nanone n'uwajyaga muha makuru I'd send talk with you and Mason as soon as possible Okay. Wareka tugapanga inama njye nawe ejo na Mason tugahuruka mu makuru y'icyatumye umuvandimwe wanjye apfa Mason yari umwunganizi umuvandimwe we uyavayo abanza yitegereza modoka yose afuye hano kurikirane batangiye kumbwira ko umuvandimwe we hari amakuru n'uwamuhaga amakuru ngo wamuhaga amakuru urupfu rwe biri mu byateye urupfu rwa none rw'uyu Mason aparika nanone reka nkubwire ngo wihangane kubw'igihombo wagize You going back to New York? Ugiye gusubira New York? Nah, man, I think I'm gonna hang around for a little. Ndakeka ngiye kumara gahindi hano. Kurikira. Was there when they took him? Nari maruko bamutwaraga cyase bamwicaga. They. Bande abo ngabo? A lot of devils in this town. Muri uyu mujyi harimo basekibi. You know where they are. Abo ngabo uvuga ngo bamwishe cyangwa bamutwaye urabazi? Yeah. Yego ndabaza bamwishe. Mwunganizi warangije ahita yatsa n'imodoka cyawe. Abamwishe ndabazi ni kwa mwemereye urumva umuntu akubwiye atabisha umuvandimwe ntwara bazi ntabwo ahita uvana ugende do you feel it ese uri kubyiyumvamo on the wind uri kubyumva mu muyaga in the air mu mwuka uri kubyumva the gates are opening amarembo ari gufungurwa devils rising Sekibi ari kuzamuka nta magambo tubwiye tugaruke yakunino n'ahantu muri sare wait for me by the door ntegereza ara ku muryango bebiga bebizo nazo the heat still on us you better keep an eye out and call me for any problem right okay no mukomeze mucunga ikibazo cyari cyo cyose mumenyeshe ndi mugabo tutazi gatorori Fe n'umukobwa ni babiri bavuye banyuze kuri backstage aho bari bari n'ahantu hari igisare kibera ni sare mbera byombi ubundi usibye inana ahandi hantu hajya apfa kuba sare mbera byombi kubera gukubitwa tudafite amasare usanga aba sare mbera byombi Yeah, ko bagenda Mason yabaribaga
Jason umwungarizo yapfuye azobara abagabo bavuye katururi. Jina Mindan muri ya sare mbera byombi usanga sare bera mama kwe gitifa yisezeranyirizamo muri weekend abasani bagakubitiramo bakaririmbiramo nyine ni sare mbera byombi. Yeah. Yinjira muri ya sare mbera byombi narumiwe Jina Mindan kumbe security nawe yinjiyemo abona aruri kuri stage ushinzwe umutekano aramubona katururi muri kuri stage atambuka ni Mason mwungarizi uwo barashe ako kadi shana matara sasu sasu ono bakubona barasa nta mikino bafite hey sare imbere byombi n'imbere miki sasu hey arasa matara. Gabriano, kuna mukandoro meza gicuma. Uyafaya umurinzi, ashabu gufamu baga kaguru. Yana kumeje kandi, acisheni, isigarana ririmba urwabonye. Katururi. Musura cyano nta muhanga wo uri mu kazi wiruka cyane. Sasu. Sasu. Hey. Sasu kubagabo. Yeah. Ni Mason. Mwunganizo yapfuye ntagaryamye ye ya fuck bafuzi funke ngenzi njyana y'funke ntarindi jambo rya F nzi na rimwe usura kuri telefone ahitamagara igitaraganye iryo juru amagara fig. I got two problems I need to get rid of. Man, ifite ibibazo hano nkeneye ko muhanagura. I was sailing big. Shit. Nende ukurikirana umwana fig. Put me there. I'm on my way. Ndi mu nzira nza. I gotta get to the freezer and get rid of these two problems. We gotta meet in the morning. Oya iwiza ahubwo tuzegura mu gitondo. And bring the tape. Kandi uze kuzana kaseti. Vigi ngafite kaseti tuze kuzana kaseti. Ibuka uyu Vigi n'uyu Mason bagomba kuza guhura mu gitondo. What are you doing? Na wa musore pain urakora ibiki? An exciting round of word games with my sister and her husband. Mushiki wanje n'umugabo yibaje kudusura none yibereye kuri telefone. Don't forget you have to drop them off at the. Nibagirwe ko mu gitondo ubuse kubajyana ku kibuga cy'indege. 8 AM. Saa 12 na ko saa 2. Don't worry. I'll do it. Sawa ngenda byikura ndabatwara basi n'imbuto batwara ku kibuga cy'indege. One of her marathon showers. Let me get her sister. Mukobwa wabari koga reka nje kumubwira ave muri douche nonze. N'umugabo n'umugore uyu mugabo nene maneko. Ndetse ngo mugize ndafitanye inama ni wa wundi ugeze kubwira umusore wacu amubwira ati uvandimwe yapfuye nanone araho bihuye ni wajyaga muha makuru n'abashinzwe umutekano ari giye bafite snitch cyangwa se informant ko amwita kose wa muntu baha makuru ndi mu nzira ndaje wana asubiza akazi ki njya muri dushe mvira umuziki nashaka kuvamo sure okay what do you want to do no nashaka gukora iki bite bite uyu bamusuye. Oh. You don't seem yourself lately. Masi minsi mbona sa nkatariwe hari kibazo ufite. You know I. Urabizi. Never like talking about job and to watch the day. Urabizi sinye mfa kuvuga akazi kanje nkora muri detail ngo nkwinjire muri detail. Try to enjoy the rest of the night. Basi reka ibyo tubireke ugerageze wishimishe rino joro no hiriregereje. Gabashinzwe umutekano bakiro hari abakomanze. Yo. Soka ukomanze naga mubona usoninye. Arabizi menye amatara yo ku muhanda yazimye reka njye guhamagara menye impamvu amatara yazimye uyavayo barongeye barakomanga mugore aze gukingura icyo kingura isasu ku mutwe nta mikino bimeze biti gikingura isasu hey isasu bago bicaye bambaye mask uyu nawe isasu ku mugabo katururi isasu mu rugo uyu mugabo nawe ashinzwe umutekano bazamuka hejuru isasu hey baramumena
bamushize uyu ari hano muri douche n'umwana wa babandi bari basuye hano byumvurusa ko hasi bari kurira boxi mugabo nta bikino afite ngo urumugore cyangwa urumubyeyi ki wapi mama uyu mukobwa afite umuteto mam ari kumva abantu barira basakuza ngo mam taba gst we ni ikibazo kudakurira je mama n'induriyo ari kumva abantu barira amasasa avuga n'induriyo uyu muteto ntagaro wa gst umenyereza ko ejo nta wundi muntu uriyo sha katururi kubwa kure yisuyime ngo komana ubuse ni ibiki hehe rupitirane ifite umuteto do mama papa mfite umuteto nyumvira umuteto iki ni ikibazo kumva abantu bari gusakuza bari kurira mama dadi rupita gusa hari uwinjiye ufite isura nk'iya kabosi wo mu gatsata kabosi isura ye dore ni uko kabosi rupita barayitwara bagiye ku bantu barabica iryo joro umuryango wa figa iryo joro barawishe wose barabishe n'abashyitsi tugarure kuri mason mason yari abantu yarashe yahise abazana hano muri moruge kugira sibanganye ibimenyetso nyine mani meze biteye moruge yacu umaze kuyuza sasi iyo ofisi yabo ifite na moruge y'umuntu apfuye baraza bakamushyiramo ibibazo bitangiye gukomera kurusha uko twabikekaga ibintu byabaye ijoro ntugire umuntu ubibwira cyane cyane pain ntugire icyo umubwira uyu nafandi yabuze umuvandimwe we yanyuze mu bihagije ntugire ikintu umubwira cy'ibibazo bikomeje kuba ni pain wa wundi uvuye muri amerika sike mu gitondo uze muri ofisi yanjye iri joro ntugire ahantu naha mwujya mbega ugenda ucece kuryama unafande mu gitondo ngo ubone muri ofisi ijoro ntugire umuntu n'umwe muhura ntugire icyo uvuga ucece kugenda uryame benshi bapfuye aranamwiyamye ati ntugire icyo ubwira peyini ko ibibazo biri kuba nibwo akibura umuvandimwe we yabibona nabi ibibazo bikomeje kuba koreyo telefone uyu mubujije kuvugana na peyini yahise ahamagara hari abantu b'abatumva yahise ahamagara peyini ahubwo bakimubuza afande ngo ntuhamagare peyini yahise avugisha peyini uyu ni peyini dukeneye kuvugana ricyari hehe when and where ricyari hehe ese murangira bahura abantu mu masaha y'ijoro rero nta handi mwahurira sushon bahise bapanga guhurira hehe mu ibara mu madive bahise bapanga guhurira mu kabari ko mu madive mu gatsata kwa damuji hey what's up peaches bite bebizo hey smiley bite smiley hello hello take a whiskey neat my whiskey neat I know you're a tourist menya urumukerarugendo yego uriya muri amerika ubimenya ute njye nitwa monika nuka slovakia nifuzaga kwiga nka muganga ariko byaje kurangira mbaye umumansuzi yabaye umumansuzi yaraje aje kwiga ngo abe avuye slovakia mwese amaso yanyu asonje muyerekeze kuri stage murebe abamansuzi kuva mu gihugu cya uganda abantu bose bari kwamamaza ko bafite amansuzi bongera ngo kuva mu gihugu cya uganda abamansuzi kuva mu gihugu cya uganda kuva mu gihugu cya uganda na titi brown arakurikira umukobwa umwe mu bamansuzi yabonye umusore bite bite bebizo nazo kumva uyu musore menya arasindiye nta cyane ku buryo aziranye n'abamansuzi b'abamuzi umumansuzi yaramubonye nkuyemenye warananyambuye arababara ahita ava stage aha turiya mukobwa umwitondere nawe rero ntabwo yaje hano kumansura ahubwo yaje yifuza nawe kwiga akazaba umwavoka ibyo nabyo narabyumvishe kumbe yanzu y'ako kabari hari uhari mason yahageze sinakubwiye ngo ujye kuryama nahisemo amagara peyini ngo duhure nakubwiye ngo ufunge umunwa ujye kuryama yahamagaye fandi mason uyu ni mason tuvugana ni wewe yes yego byiza mugiye guhurira he
mugiye gura fandese amazagiye gurira n'uyu musore. Is that where you're at? What? You better next know where you are. Ntabwo ashaka kumwe umuntu mwahoze mukundana utari kumbwira wari ugiye kujya. It's not good for you. Ntabwo byari byiza kuri wowe nari ngiye kujya. You are a flower. Urakarabyo sibyo? Ururabo kwa musore wacu disi numwehese afite nirari. Well, I guess you're right. I kind of like it here. Koko nubundi abantu ni kujya muri New York ntabwo ari heza hano niho ngiye nkunda. Our fairy tale, I miss it. Nkumbuye ya migani yawe. That's your fault. See, Hana. We get too close. Na urabona turegeranye Sushon. Ni G. Umukobwa sinzi ibyo yamwongoreye. Sinzi ibyo yamwongoreye. Oh yeah. Cyane rwose, nahise nkubeshye. Sinzi ibyo yamwongoreye, musa nawe ati cyane rwose. Nimbabwiye ngo ajye kumugurira akantu. Where is it? Ari hehe? Dore nguriye imbere. Barabizi waje gushaka. Ni ababarumani. Payne, kumbe yarayibese n'umukobwa. Payne. Wait a minute, John. You didn't come here to see. Bivuze ngo ntabwo wari waje kureba njye. Of course I did. Naje nje kureba wowe. No way, no fucking way. Didn't come to see me. Ntabwo waje kureba njye, waje mu kazi uje guhura n'uyu musore. Babe. Nyine baby ndanakwiyamye aho twari tugiye ndisubiye nimba yaramujyanye mbega ngo uramfata akunda mani ikibazo ni kimwe nticyakira wagira ngo ntumpemukisha iyo utindamo hakaba nanone akazi kose ni akazi katwikorera akazi rupita se ko ziza nyuma rupita ni akazi kazo baza kwicara bikorera akazi rupita ziza nyuma uzi iki k'umuvandimwe wanjye. Well, let's start there. Reka dutangire ku by'umunsi. Don't fight, come on. Abona wa mukobwa bari kuganira. Harabatangiye kumunyuza wa mukobwa. Kandi ngo yahoze bakundana nawe. Always is, isn't it? Ni gutya iteka bihora. Wa mukobwa bakoze bakundana. Umwe bari bajyanye. Yabonye abagabo bari kumugura bamucanaho. Bishyura ababonsa bamucanaho. Give me a minute. Urabizi bo mpaye umunota umwe nze. Bari abantu mbanze mbaganirize. Menye impamvu batwara umukobwa ku ngufu bamusunika. Babaze nimba umukobwa arwaye tumutegere aho kugenda mukobwa dore bamuguse twapeshe rupita twapeshe uyavayo ni indwanyi we mumve we mukobwa ibyo ari kubwira muri kubyumva mureke wenyine we wakoraho funa umugenga box rimwe yukura mugenzi waguye igihumure vayo wapi mbatse nshabiranye kagabo aravuna fata ugutwara karaga hasi asigara n'ugutwi mu ntoki agukuyeho wapfuye kumbe yari afite agatwi gato abantu bafite amatwi manini baba bumva neza ibintu byose ntago amatwi ajya apfa kuvaho uyu yarabibona nawe ajya gutabara yabonye ugiye ajya gutabara we rimwe none umusirikare rimwe gusa mureka b'intwara ariko byibura mwana yereka umukobwa akazi kurwana nk'udufaranga bari bakwishyura uriya mukobwa aratubara kari twinshisha ko yari abahinze kanange dukenyerera undi ni G uyu murara bari kumwe Mason we ni G utereka dukenyerereho tu urayi cyuma rimwe mugabo yaravuze ngo ntajya arwana kuko byitwa kurwana iyo nawe wakubiswe wahanganye n'umuntu ariko warakubita gusa ntajya arwana we no means no motherfucker now get your shit oya ifuga oya mwabaginga mu hari ibitutsa tukana ntabasha gusubiramo oya ifuga oya mada ntuza cyo shini mani manguzi you okay izi neza yego bari babiri now go home clean up jya mu rugo wisukure ejo nzaza nkurebe yego sorry yubaha abantu bose umu ex we ni umumansu uzi kumansura ni akazi ntabwo ari uburaya bimeze neza hari umuntu ashaka kuntiza ugutwi kwe yumva kwiyemera urwo uriyemera ashaka ibintu byose bigenze neza nuko hari umugenga washaka kuntiza ugutwi kwe nyine ubwo na mugenzi we agahita yumva uko byagenze nabaze byinshi bose ni abasirikare ntabwo ari ngombwa bavuge byinshi wewe mbonye wenyine muntu nakwizera nta nanjye niwe nakwizera gusa Brother and I are working the Toro case. Jen muvandimwe twa turi gukora ku kirego cyitwa Toro. It's me and Babesco. Gali, yeah. I met him at the funeral. He wanted to talk to me about something. For good reason. Look, Bally uncovered a tape of a hooker getting killed by a scumbag Joe Big. He's a
capo in the Toro Syndicate. He's a dark, sadistic fuck. Sasa uyu yatangiye kumubwira ati sasa ukuntu byari bimeze uwitwa Vig Vig no ndi twabonye barasana n'umuryango we nayo yarashinzwe umutekano ati Vig yari yafumbuye kasete igaragaza umugabo ari kwica indaya n'uwagurishaga indaya ariwe pimp babandi bagurisha indaya ari kubica ati ndagira numva amagambo ati uwa mwishe bafite sendika y'abacuruzi y'ibyobwenge yari kumwica mwambitse amapingu Harikasete igaragaza ibyo byose. So take to your brother Cody does not take it well. Goes after Vic. Kabakwereke. Ubwo yakurikiraga ikihebe, umuvandimwe akimara kubona ngo ibyo ari kuri iyo kasete, ukuntu uyu mugabo yishe umuntu, amwica nabi, umuvandimwe Uncle Cody yakurikiye icyo kigabo cyari kishe umuntu. Ikigabo kishe umuntu yaragikurikiye. Dore ngo iki kishe umuntu. Ni kimwe twatangiranye filime kica abantu nacyo cyamwishe. Gakimara kubona video y'ukuntu kishe umuntu wacuruzanye indani we wamuhaga makuru y'ibigibera ku muhanda byaramubabaje kurikira icyo kigabo kiramurasa iyo makuru bari kudaye cyamwishe wamo so where can I find this Joe Vig none uwo Joe Vig namukura he behind me inyuma yanjye wamugizi wa nabi wa mugizo nabi wishe umuvandimwe Duringa arinjira mu kabari uyaramubona wishe umuvandimwe Joe Vig yinjira mu hano Richard they see that slimy fat fuck he's where are you ufite tatu munsi y'ugutwi uri abatatu nyine that's Frankie fine bamwita Frankie he's also got a dance studio ni we nyiri hano ni we nyiri bamansuzi ba hano comes in every Monday Thursday nights check on the new talent that Fine brings in You say they're using the dancers as drug mules. Ati, uyu mugabo uvuga ko azakuna muri kano kabari, aje kureba Frank nyiri bano babyinnye n'aka kabari kose, aje kureba abamansuzi bashasha, bano abamansuzi bashasha ngo bakoresha nka drug mules, babandi nyine banyuzamo ibyo byabwenge ugasanga umuntu yatwaye ibyo byabwenge yabimize, cyase babimududiye mu cyase afite ukunda ari ubyambutse, ati hano akobwa benshi, bano bagabo baza kurukirita abakobwa ari buze kujyana nyine bagiye babakoresha basengurutse ibyo byabwenge. Dancers sing as all of them looking for a way out. New fresh fucking face they can use. Ati, bano abamansuzi benshi barabifuza iteka ushaka inzira bakurano ni mpamvu nabo bano banyirakabiri bari bashaka abamansuzi bashya mailed the evidence by Nash Pulaski problem is I think your brother hid the evidence uwitwa Nash Pulaski niwe wahaga amakuru umuvandimwe we nk'umuntu wari ushinzwe umutekano akamuha amakuru yibera ku muhanda niwe wari uzi byinshi uyu nguyu yagize atya Come see me. Kurayo pistori. Here in the cabaret club. Murakaza neza muri club yacu. We have a meeting with Briggs in the morning, Valley and I. We're going to show him the tape here. Fatimbo ndarire rimu fandimwe wawe. I hope you have better luck finding what he left than I did. Atu fandimwe yambiye ngo hari ibintu yasize ngo niwe wabasha kubibona we ntago yabasha kubibona. You watch your back, okay? Mwana wirinde ntago byoroshye hano. Wirinde. Katururi. Ibaramubwiye yirinde. Fata imbunda yari y'umuvandimwe umuvandimwe yasize avuze ati hari ibyo we wabona ngiye nabasha kubona we kumuvandimwe ajya gupfa aravuze ati John umubwire ko ari cyo namusigiye dutangira filime gusa hano wari uri kubacunga cyane ari umugabo ari kureba nuyu wishe umuvandimwe we kwereka muri iryo joro Mason amaze gutanga ibyo atanga avayo ku kamodoka ke yitahire afande wavayo Briggs. What part of Goa Silent tonight did you not? I'm just blowing off some steam. Yeah, I guess that was it, sir. Yeah, that was it. And frankly, I'm starting to feel I'm the only motherfucker trying to solve this case. And then something bigger than Cody's death. Bigger than either one of you. You chose a trip for Guacodi Chamas, a Kurenga, or Cody, Chinarenga, now Gawi. I'm going to check on the telephone, son. You need branch, Mama Guy. Blanche. Branch. I told you this case is a nightmare. Nakubwiye ngo iki kirego ndiho ni ndoto mbi. Don't you think I'd rather be at home? Ndaje mu rugo wanjye. Don't fucking test me, Mason. Mason winsuzuma winjeregeza. Since tonight. Genda nitahi. Uyacaho umugore waramuhamagaye. Same fucking team, Briggs. Briggs rega ngende turi ikipe mwana, dukorera hamwe windenganye. We're on the same fucking team. Jena turi chipe mwana. Yeah. Yeah. Akira hi modoka yak inyuma ye. Modoka ivayo. Modoka arayibona.
basi musatiri parikano cyo fuyemo cyakura imona shira kubane box brace kick shiri kigabo hasi hey yeah sorry sanga bari bamuteza gacwa kuri no harabamurebaga kumbe irya rundi mugabo hahagaze byari asi box box punch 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 kumenyo numuhate numurava kugira ngo utabare ubuzima bwawe kigabara cica nabari bamwatatse kureba umugabo yabonaga hari yaramubura umugabo yabonaga hari imbere aramubuze ese bite ngo nimba uri gukubita no gushyira umuhate n'umurava kugira ngo rebe kutabara ubuzima bwawe iyo gosko abandi barabikora ubuzima bumeze shyira nyuma vuba do cap iramugonga musore ndore ngo baramugonga Mason Yeah, imodoka icaye musigaho. Yeah. Garachi. Barakwereko yari muri yanzu y'umuvandimwe yabagamo wa muvandimwe yapfuye. Yaje mu bitabo by'umuvandimwe wabandi bantu babatunze bitabo nta gitabo tunze. Ntujye usoma icyo usoma ni icupa. Narupita. Ntago ahantu uje uhisha uje uhindura kumba n'umuvandimwe yareshe ibintu arahazi yo kumvandimwe najye gupfa ati yavuze ati mukuru wanje aho mbika ibintu arahazi cyase John azompisha sanze flash yako nino ashyira mu mashini yitonze njye nokurikire kumbe ibyo yasigiye n'umuvandimwe wapfuye Uncle Cody hari ufite cya kigoryi cya Jovig I thought we were amigos ndacyatse ko tuni inshuti mwana Watugambani. Toro, you ratted me out, Ash. Now where's my money? Ufite amafaranga yacu. Turashaka amafaranga yacu. Tangira kumukura amenyo. Iyi ni ya video wa mugabo ngo yabonye Uncle Cody bituma atihangana ajya kureba ikiguri cyari cyisha umuntu. Yakibonye mukabona icya Jovig. Cyari kiri gukura umuntu amenyo. Kigo cyitwa Jovig ngo gikorana n'umuyobozi wacyo witwa Toro. Toro ni indi. Kuri ryinyo. Uyarumirwa bagabo nabagome With all those teeth missing you look like a fucking jack o' lantern Namenye yose amaze gushira mu none ubu ngubu uri gusa nk'Imana y'abamotari bitewe namenye ukuntu yashizemo Consider this your first warning Ibi ngo bifate nk'ari gasupo yawe ya mbere Someone else might be on that chair that has to pay the fake Ati undi muntu uzongera kwicara mu yinebe azaba ari fake Ni Toro Ari kumwe na Joe Harundi waje arasa umuntu wamurashiniwe boss w'iki kigori cya Jovig Jovig yitwa Toro yarashe umuntu ariko video ntabwo yamufashe tegereza iki kigori asubiza inyuma rero urashe umuntu yitwa nde boss w'abangaba ngo yitwa Toro ni urashe umuntu ari kumwe n'uyu yasubije inyuma rihutisha Katururi Now your brother said he had evidence proving that Toro was behind the whole fucking thing. Said he got. Ati umuvandimwe yaremase kubona ibimenyetso bigaragaza ko Toro ari uri inyuma y'ibi bintu byose ari ubuhibere iyo biri kuba. Ariko Toro nta shusho yibazi, nta sura yibazi. Yarasuminga neza areba imbunda ya Toro, uwo mugabo bita Toro areba imbunda y'ikundisa. Nta sura ya Toro iriho. Abona Toro. Imbunda y'ukuntu imeze ariko Toro ntaga mubonye isura. Toro ninde ngo ni uri inyuma y'ibi byose abona na telefone yasizwe n'umuvandimwe we gushyira gutya telefone irasaba password asoma kuri yanditse House of Pain presents kumubona njyewe eh shyiramo iyo password birakunda shyiramo sinzi ubu kubona kwizera nifite yasizwe n'umuvandimwe we I've got the 5 million that Ash Pelosky took from Toro. All of it for negotiating when the time is right. Before he died, he gave me a key to a lockbox stashed in Mogoshwaya Palace, an old castle on the outskirts of town. In this situation, the only person that I trust is going to be my brother.
ndagira ngo umva amagambo umuvandimwe zifashe yasifashe amagambo avuga ati umuntu wajyaga umama amakuru bita Paul Cash yansigiye miliyoni eshanu z'idolari amana urufunguzo zane izo miliyoni ziri ambwira ko ari za batoro ati batoro bari kumumagana ngo duhure tunegosiye izo miliyoni zabo nzibahe nanjye mabwira icyo nshaka ariko muri karo kanya nta muntu umwe nakwizera umuntu wenyine nakwizera n'umuvandimwe wanjye John niyo video yasize yifashe bize ngo umuvandimwe yapfuye hari miliyoni eshanu afite abitse za biriya bigabo biriya birara bya toro iriya sendika yabo 5 mil miliyoni eshanu kereka muri iryo joro wa mumansuzi sky ndetse na mukobwa barumani monica bari mu nzira bagenda jofigara bitambika yo what's up niki guy tonight at the club back table uriya mugabo uri mu kabari umwirabura yicaye inyuma ninde He was just a customer. Yari umukiriya usanzwe. Sorry. Wiki? Just a customer. Yari umukiriya usanzwe umukurira iryinyo box. Ubwo nta mikino ubonye igipfunzi kiba kimwivuyemo kuri Lupita. Lupita nyo. Wayambwiye. Think I'm fucking stupid. Ucheka ndi kigoryi. Fucking stupid to you. Kuri wowe nsanga ikigoryi nsubiza He's my ex, he came to Uriya mugabo ni umu ex wanjye, umu ex payadi twose dukundana Just a customer, huh? Yari umukiriya we, simumbwiye ngo yari umukiriya gusa I believe you owe the house some money that was taken off some patrons. We turabizera amafaranga menshi wagiye unafata nk'inguzanyo yari muri kabara ukoramo. Nakabo. Talk to me. I don't know anything about it. No. Jenachi, nunzi ni ukuri. I don't mean.